ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nikaze mbahaye ikaze makuru n'ibiganiro byacu na makuru bakomeye cyane na makuru yo muri aka kanya kandi agiye kugenda yibanda ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye by'umwe ariko nkuko bisanzwe tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bitandukanye ariko nanone turaza kugenda twibanda ku mirwano ikomeje kumvikana mu bice bitandukanye hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo turaza kwerekeza muri Kivu y'Amajyaruguru twerekeze muri Kivu y'Amajyepfo twerekeze kandi mu materitwari agiye atandukanye turibana kuri teritwari ya Masisi ndetse na Rucuro ariko nanone muri aka kanya mw'abantu mwe reka mbanze mbabwire ko mbazaniye inkuru ikomeye nimvuga inkuru ikomeye mujye mwumva inkuru ikomeye n'ingabo z'Abarundi ziri kwigamba gufata intwaro cyangwa se imbunda ibirwanisho bya M23 mu misozi ya Zangungu rero ngakaba ari imirwano cyangwa se ngari ibitero shuma byakozwe n'ingabo z'Abarundi nyinshi cyane ngo zifatanyije n'abazarendo hanyuma bakaza kuza rero kugira gutya gufata abarwanyi ba M23 ngo bakaba kubitira mu kadeyi bakaba kubita rwose ngo bikomeye cyane kuri uwo musozi wa Ngungu ngo dore ko ngo hari abarwanyi bake cyane ugereranyije ngo kuko ngo abandi benshi bari baramanutse berekeza muri Kivu y'Amajyepfo cyangwa se basatira gufata ibice bya Zaminova nubwo kugeza muri aka kanya makuru ahari rero ari uko basanze hari urukuta cyangwa se hari uruzitiro ruremereye cyane rw'ingabo z'Abarundi ndetse n'ingabo za leta ya Congo FARDC bikaza kurangira rero mu byukuri n'uyu munsi mirwa igikomeye kandi igikomeza ku mpande zombi zihanganye muri aka kanya rero amakuru ahari nuko nkuko byamaze kwa bugenda bigaragazwa rero bigaragazwa n'imbuga zitandukanye z'abazarendo ndetse n'ingabo z'Abarundi ziri hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nuko bamaze kwigamba yuko ngo bambuye M23 imbunda za AK-47 zigera kuri 53 ntimuze kumbaza ngo abazikoreshaga bari hehe birumvikana anuko FARDC ndetse cyangwa se abafatanyabikorwa bayo abari kwigamba kuba ngo babivuganye ndetse kandi hanyuma yo kubivugana rero ngo bagahita babambura ibyo birwanisho byumvikane neza ko rero imirwano cyangwa se ibikomeje kumvikana no kuri ubutaka ari ibintu navuga ko biteye ubwoba biteye impungenge ndetse n'amakenga kureba uburyo ki ingabo za M23 zikomeje kuba zigenda zinafata ibice byinshi kandi binini zikomeje kuba zigenda kandi ziyungwaho n'abarwanyi benshi batandukanye baturuka ku ruhande rw'abazarendo mu byo ariko nanone ku rundi ruhande amakuru aremeza ko ingabo zaturutse mu gihugu cy'u Burundi ndetse ngo zikomeje kwiyongera hano kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko nanone ngo Antoine Felix Tshisekedi Chilombo afatanyije na nyakubahwa Evariste Ndayishimiye ngo bakomeje gushakisha uburyo bukomeye bwabafasha kuba rero bashyiraho imigambi cyangwa se bashyiraho itsinda ry'abasirikare rikomeye cyane arishobora guhagarika umuvuduko wa M23 ni nayo mpamvu ingabo z'Abarundi umusubirizo zikomeje kwiyongera no kuri ubu butaka ariko nanone n'ingabo za leta kumwe FARDC nazo zikaba zikomeje gukaza icyo nakita imyitozo amafunzo yemwe tutibagiwe n'ingabo z'imiryango nka SADC abari hano muri Goma abari mu bice bitandukanye abari muri Sake ngira ngo ino miji isa nk'ikomakomeye yose icunzwe n'ingabo z'abasadeke ingabo z'Abarundi nibo bantu abari muri iyi miji bashyizemo icyo bitwa special forces abangaba rero nibo bakomeje kuba bagenda bacunga uno mutekano mw'abantu mwe ku buryo inyeshyamba za M23 ngo ziri kugerwa amajanja ziri kugerwa igikumwe biravugwa ko rero n'ubundi nubwo zikomeje kwasigaragaza umuvuduko uhanitse ariko ngo ingabo za leta ya Kongo ntabwo ziryamye ntabwo zisinziriye nazo rero ngo ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo zikumire kandi zibashe kubahagarika aho bageze ndetse kandi ngo zinabakure mu bice bamaze kuba bagenda bafashta ndetse reka nkubwire ko mbere yuko nkuhereza amakuru akomeye angezeho muri aka kanya ajyanye n'iyi mirwano ibikomeje kuba ndetse aho ngiye kukubwira ko inyeshyamba za M23 zikomeje guhura n'ikitwa ibihombo bikomeye cyane hano kuri iki kibuga cyangwa se muri iyi mirwano ikomeje kugenda yicurikira ku ruhande rw'izinyeshyamba aho rero ndaza kuza kukubwira byinshi bitandukanye reka maze nkubwire ngo nguhaye ikaze mu makuru n'ibiganiro twagiye tubegeranyiriza tubategurira ariko nkakubwira ngo nyamuneka niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha ikintu cya mbere ni ugukora subscribe wamara gukora subscribe ukareba ku ruhande gatoya ugakora ku kazogera wamara kugakoraho ugahita ureba iruhande
gato cyane ugakora kuri like mukande like mukande like rwose mwabantu mwe hanyuma iyo maze gukanda like rero icyo uhita ukora uhita ukanda akazogera ugakanda subscribe ugakanda like hamwe tukanda share ni share niyo ikurikiraho ugasharinga ibiganiro byacu hanyuma kugira ngo bigende bigira ku bantu benshi ibyo byose iyo ubisoje uhitere abahano hasi rero amunsi iki kiganiro habona inimero yacu ya WhatsApp katwandikira tukagushyira ku rubuga rushyashya ni urubuga rushyashya ruri kudufasha gusangiza inshuti n'abakunzi bacu amakuru amafoto ama audio ama video agufasha kumenya mw'abantu mwe ko birimo biragenda hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo imbere n'inyuma imirwano ni yose yagufata ibice no kubyigarurira kwigomeka n'ibindi bitandukanye n'ibyo bikomeje kuba bigenda biranga iyi mirwano rero nihuta cyane kangure ko inyeshyamba za M23 mu gihe ziri gufatirwa ambarigo anazo zikomeje kongera imigabo n'imigambi ndetse kandi no gufata ibindi bice bitandukanye yemwe sibyo gusa akongera umubare w'abarwanyi gufata abarwanyi benshi ibi byose bikomeje kugenda bikorwa ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 tukiraho ngaho reka nkwibutse ko nkuko nabibasezeranyije amakuru yacu mu byukuri agenda areba ku mpande zombi ntakubogama matura ku ruhande rwa FARDC tukareba ku ruhande rwa M23 tukakubwira ati mu byukuri ninde wakubiswe ninde wakubise ibyo byose tubizana hano tukabiguterekera hangaha ukabasha kuba ugenda ubikurikira gatanu kuri gatanu hanyuma nihuta reka nkubwire ko inyeshyamba za M23 hanyuma yo kubona umusaruro w'abarwanyi b'abazarendo benshi baziyunzeho reka nkubwire yuko ngo zatangiye guca undi muvuno cyangwa se zatangiye gucura undi mugambi karahabuteka hanyuma umugambi ukomeye wo kuzifasha rero ngo kuba zabasha kwigarurira ibindi bice bikomeye cyane hano muri Kivu y'Amajyepfo yemwe dore yuko amakuru ahari kandi yizewe nuko muri Kivu y'Amajyepfo cyangwa se ahari abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge bari muri bamwe ngo bishimiye ibikorwa inyeshyamba za M23 ziri gukora kuri ubutaka ndetse kandi ngo babiteguye kuzakira na yombi muri Kivu y'Amajyepfo byose rero biraje inshinga ingabo za leta ya Kongo ifaritse kugira ngo zihagarike ibyo bitero ndetse kandi zinasubize inyuma M23 nyamuneka reka aya makuru tugiye gushya tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info na makuru akomeye cyane na makuru yo muri aka kanya rero nkuko bisanzwe na makuru agiye kugenda yibanda ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hanyuma tukaba tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bitandukanye twibanda ku mirwano ikomeje guhuza rero ingabo za leta ya Kongo FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye biganjemo ingabo zaturutse mu bihugu nk'u Burundi ibihugu nka Tanzania South Africa Malawi yemwe ndetse n'ahandi atutibagiwe n'imitwe yitwaje intwaro aba FDL abazarendo aba bose rero bakaba barishyize hamwe bagakora itsinda rigari rikomeye cyangwa se cyo twakita koalisiyo nziza cyane ikomeye rwose igira gutya rero igahiga bukware ikirukankana inyeshyamba za M23 mu bice bitandukanye hano muri Kivu y'Amajyaruguru yemwe ndetse no mu bindi bice bitandukanye rero anavuga yuko bigiye bitandukanye muri Kivu yepfo hanyuma muri aka kanya nk'uko bisanzwe nkuzaniye amakuru akomeye nimvuga amakuru akomeye koko wumve kare amakuru akomeye kuko muri aka kanya ngiye kukubwira yuko inyeshyamba za M23 azahuye n'akaga gakomeye uti n'akaga bwoko ki rero akaba ari inkuru ikomeye cyane maze kubigenda idusesekaraho rero ayemeza ko inyeshyamba za M23 azaje kuba zategwa ambush n'ambush ikomeye rero akaba ari inyeshyamba zari nyinshi cyane ziri mu modoka rero nkuko byagiye binagaragara rero iyi ngiyi ikaba ari modoka yari iri mu mihanda ya za rucuru n'ahandi hariya muri bira bice n'ubundi ugana aho bita za rwindi akaba rero ari modoka yaje za kugwa muri ambushi y'abazarendo nkuko bamaze kuba bagenda banabyigamba bigamba ko rero nubundi bahise bayitega ambushi bakayirasaho bya bombe cyangwa se bya misile biremereye imodoka yaje kuza kuba igaragara rero igaramye mu muhanda abarwanyi bari bayirimo bose ngo bashizemo umwuka mu byukuri nkuko bigaragara rero ku mafoto yagiye akwirakwizwa n'abazarendo cyangwa se n'abarwanyi b'abazarendo bari hari abateze ambushi kuri iyi modoka cyangwa se bagabye iki gitero karabutaka kunyeshyamba za M23 nuko rero
bagaragaza ko iyi modoka ngo yaririmo abasirikare basaga 32 hanyuma bakavuga kandi yuko mu byukuri iyi modoka ngo yaguye muri ambush y'aba bazarendo aribo bari bayiteze rwose neza cyane ngo bakaza kuyiratsaho cya rokete imodoka ibarara mu muhanda gutyo rero habanabaye ikitwa gukozanyaho gukomeye kuko abarwanyi ba M23 bari bari muri iyo modoka ngo bagerageje kwirwanaho ariko abazarendo nabo bakemeza ko bakoresheje bya rokete byinshi cyane kugira ngo iyi modoka bayitwike rero ibe umuyonga muri ubu buryo amuraza kuza kwa mugenda mubona mu mafoto ndaza kuza kuba nagiye mbaterekeraho aha ngaha by'umwihariko birumvikana ko rero ari inkuru ibabaje cyane ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 ikongera igahinduka inkuru ishimishije cyane ku ruhande rw'abazarendo barimo bikubita mu gatuza rwose benda kukamena bavuga bati twateze ambush ikomeye cyane abarwanyi ba M23 muri ako kanya rero nkuko ubyumva abarwanyi ba M23 nta kintu barabitangazaho mu byukuri ngo bemeze niba iyi ambush yabaye cyangwa se mu byukuri niba uko abazarendo babitangaza ariko byagenze ariko nanone nkuko twagiye tubasezeranya nuko itsinda rigari ryacu rero ariba rikomeje kugenda rikora ibishoboka byose kugira ngo tubashe kugenda tubagirira ahari amakuru akomeye nk'ayo ngayo kugira ngo tubashe kuba tugenda n'ubundi tuyabagezaho 5/5 uko yakabaye n'umwimerere wayo kandi ngira ngo murabimenyere ko amakuru yacu rero n'ubundi agenda areba ku mpande zombi haba ku ruhande rwa M23 ahaba no ku ruhande rwa leta ya Congo FARDC tugenda tubalansinga amakuru yose kugira ngo mugende mumenya mu byo kuri uko ikibuga kimeze cyangwa se aho cyacuramiye niba M23 yakubiswe turabikuzanira niba yanakubise kandi nabyo tugira gutya tukabikuzanira muri aka kanya rero kandi ayandi makuru navuga akomeye ababaje nuko inyeshyamba za M23 zirimo zirashinzwa gutera bombe cyangwa se misile hariya muri Minova mu masaha nk'abiri atambutse rero iyi misira rero ikaba ngo yamanutse ikagera ahanga muri Minova amukanya katambutse rero ikaza kuza kuba ihitana direct umugore n'umwana we mukuru mu byukuri nkuko amashusho mfite ahanga ateye ubwoba ntabasha no kubereka mu byukuri nuko rero ari amashusho agaragaza abo bantu uko ari babiri bamaze guhitanwa niyo bombe hanyuma si ibyo gusa kuko abakomeretse muri ibi bice bya Minova nabo ngo imibare iriyongera umunota ku wundi mu byukuri uko bare irimo iragenda imenyekana nabyo aturaza kuza kwa tugenda tubikurikirana 5/5 kandi tuze kuba tubibagezaho uko bikwiye sibyo gusa kuko kandi mbere yuko nkubwira ibyandi makuru akomeye cyane akomeje kwagenda yumvikana hano kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo areka nze mbanze nkubwire ngo nguhaye ikaze rero mu makuru n'ibiganiro byacu bari amakuru akomeye mw'abantu mwe bari amakuru kandi yibanda ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bityo rero nkakubwira ngo niba rugambe ugeza ahangaha nyamuneka ikintu cya mbere ni subscribe murabimenyere kora subscribe kabisa hanyuma urebe ku ruhande ukore kukazogera nyamuneka rwose mukande kunzogera kugira ngo mu gihe cyose duteretse ikiganiro cyangwa se update mujye mubona notification ibamenyesha yuko twamaze kuba tugenda ibintu tubigira bishyashya update kabisa breaking news ni ibintu byacu twagize gutya tukagenda tubibagezaho 5/5 hanyuma iyo bisoje ukora share ugakora like hanyuma munsa ngo ugatera comment ugahiturebe ruhande gato cyane hari nimero ya WhatsApp yacu ratwandikira tukagukira ku rubuga rushyashya nimvuga urubuga rushyashya n'urubuga rushyashya rwa WhatsApp kabisa aho rero turimo turagenda dukurikiranira byinshi bitandukanye byiganjemo amafoto ama video ama audio n'ibindi byose bijyanye n'iyi mirwano ikomeje kuba igenda yumvikana hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bice bigiye bitandukanye sibyo gusa kandi reka nkubwire yuko rero muri aka kanya ayandi makuru ahari akomeye rero nuko nakubwira ko inyeshyamba za M23 kuri uyu munsi kuri itariki ya 13 az'ukwezi kwa 5 mwaka 2024 izi nyeshyamba nazo hariya rwose ku misozi ya Zangungu awerekezaho no muri za Rubaya hari hose hakaba habereye inama ikomeye nivuga inama ikomeye wumve ko ari inama ikomeye mw'abantu mwe ni inama rero yitabiriwe n'abaturage ibihumbi n'ibihumbi akaba ari inama kandi yabereyemo ibishya bitandukanye by'umwihariko rero iyi nama ikaba yagaragayemo abarwanyi b'abazarendo cyangwa se abakubutse mu itsinda ry'abazarendo abangaba rero mu byukuri bakaba baje gusaba imbabazi abaturage by'umwihariko abaturage ba hano muri ibi bice bya Zangungu na za Rubaya abababwira bati nyamuneka ubu ngubu twamaze kuba twiyunga ku nyeshyamba za M23
gatatu ati ndetse kandi twamaze kwatuza kubasaba imbabazi niba harabo twahemukiye birumvikana ko rero aho nabarwanyi babaza rendo abiyunze kuri M23 n'abarwanyi batari bakeya mu byukuri kuko abagaragaye n'abashefu cyangwa se n'abayobozi babo ariko mu byukuri buri muyobozi akaba rero yagize gutya akagenda azana n'itimu ye cyangwa se n'abarwanyi yayoboraga bo bose rero bakaba biyunze kuri M23 nk'uko byumvikana n'amakuru akomeye n'amakuru akomeye cyane n'amakuru kandi akomeje kwemeza ko rero ari uko byifashano kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma nkanakubwira ngo ikindi kintu ugomba guhita umenya mu bya mbere nuko nyuma yuko abo barwanyi biyunze kuri M23 nabyo ndaza kuza kuba ngenda nkubwira uko byaje kuba abigenda kugira ngo biyunge kuri M23 mu kanya gato cyane kari imbere rero aho ndaza kuza kuba nkubwira n'ubundi byinshi bitandukanye bijyanye nabo kandi si ibyo gusa reka nanakubwira yuko kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hakomeje no kuba hagenda humvikana n'ayandi makuru agiye atandukanye ariko nanone aganisha kuri iyi mirwano aho rero nk'ingabo za SADC nazo ngo zikomeje kongera umuvuno cyangwa se gushaka amayeri mashyashya yo kuba zahashya inyeshyamba za M23 birumvikana ko imirwano itoroshye ku mpande zombi hari gukorwa ibitendo bitandukanye FARDC n'abafatanyabikorwa barajwe inshinga no kwirukankana M23 no kuyikura mu bice ariko nanone birumvikana M23 nayo ikomeje kuba ishakisha uburyo ki ifata ahubwo ibindi bice bitandukanye hano kuri ubu butaka birumvikana rero nkuko nabikubwiye rero areka nkubwire yuko uwitwa Nyangungu rero uyu nguye akaba ari umwe mu bazarendo wabashije kuba agira gutya akiyunga kuri M23 ndetse kandi akaza kuza kuba rero anavuga ati nyamuneka rwose reka ngire gutya mbwire n'abandi bazarendo twari dufatanyije mu gukora ibikorwa bibi by'urugomo bihutaza abaturage nabo babe bagira gutya abaze rero abiyunge kuri M23 birumvikana n'amakuru akomeye akomeye koko animvuga akakomeye umve akakomeye hanyuma ngire gutya mbashimire mbabwire ngo reka amakuru nk'aya ngaya tugende tunayakomereza kuri iyi nkuru yindi nayo anavuga ko ikomeye cyane. Kigali Info yemwe twongiye kubasuhuza bakunzi bacu ibi byiza kuri mwebwe mwakanze subscribe kuri iyi channel ndetse kandi namwe mukigera hano bwa mbere bahaye ikaze muri aya makuru yacu na makuru rero tugiye kuba dukomereza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na makuru agezweho kuri buriya butaka aho imirwano ikomeje gufata indi ntera hagati ya M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bacyo imirwano ikomeye cyane yiriwe iba mbafitiye amakuru menshi kuri iyo mirwano ndetse n'ibindi biri kugenda bigenda bivugwa hirya no hino kuri axis z'urugamba yaba muri nyirimo yaba muri Nyiragongo teritwari ya Masisi ndetse na hari ya muri Side Kivu aho ibiri kuhavugwa ari byinshi. Mbere yuko dutangira rero reka nite nkubwira ingingo z'ingenzi tugiye kuba tugarukaho muri aya makuru yacu. Ndakubwira ko hari abagabo babidi bamaze gufatwa bikekwa ko ari zama niko za M23 ndaza kubikubwira ko bari bagiye nyine mu nkambi ya Rushagara gukora mobilisation byinshi ndaje kuba mbikubwira rwose aho aba wazarendo bavuga ko bamaze kuba fata rwose bari mu maboko yabo. Iyo nkuru ndayigarukaho ku buryo burambuye nkubwira uko byifashe ndetse na situation uko imeze ubu ngubu. Ndaza kukubwira nandi makuru ari kuvuga ku mirwano yiriwe iba uyu munsi wose muri teritwari ya Masisi mu gace kitwa Mati ndetse nakivuye aho FARDC rwose ya sherinze bikomeye cyane bikaza gutuma M23 iva muri ibyo bice. Ntago ari ayo makuru yonyine nyaboneka mbafitiye bakunzi ba Kigali Info ndaza kubabwira nanone ndaza kwirukanka mbageze muri Side Kivu mubwire ko muri Karehe rwose ubu imirwano yacogoye nta mirwano iri kuhaba M23 ikaba yamaze kuhikura. Ndakubwira impamvu yahikuye ndetse n'ikibazo gihari kuba M23 yari yafashe bino bice maze bikaza kurangira ivuye muri ibyo bice. Ni Kigali Info nkubwira nti niba utarakanda subscribe nyaboneka urumva ko uwacitswe n'amakuru yacu aba ari amakuru yizewe kandi utasanga handi aba ari
amakuru agezweho. Mbere yuko dutangira rero amakuru yacu nkuko bisanzwe, mbanza kugusaba gukanda subscribe niba utarayikanda, cyangwa se niba urayikanze mbanza kugusaba nyine gukanda like. Mukande like, nimumara gukanda like mukande na share kugira ngo amakuru abashe kugera ku bantu benshi icyarimwe, maze twese tube turi kuri page imwe mu makuru y'ibiri kubera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndetse niba utarakanda n'inzogera, ndakubwira nti nyaboneka nifuza ko wajya ubu wa mbere mu kubona amakuru yacu. Ndakubwira rero nti nikanda inzogera kugira ngo tugisohora inkuru ujye ubasha kuhita ubona inkuru yacu nyine 5 kwa 5. Twihuse cyane rero na makuru ya kasamutwe ngiye kuba mbagezaho. Kaduhere kuri iyi nkuru ivuga ko hari abagabo babiri bakekwa ko ari maneko za M23 bamaze gutabwa muri yombi n'abawazarendo. Ni hafi rero hano muri Nyiragongo rwose, hano hafi rya za Kanyamahoro, aho amakuru ari kutugeraho, aho itsinda rigari rya Kigali Info ryamaze kwakira amakuru avugwa ko abagabo babiri bikekwa ko ari bamaneko ba M23, kuko aba bagabo ntago bari bambaye uniforme bivugwa ko atari abasirikare, aho amakuru ari kutugeraho ari abakorera M23. Amakuru ari kutugeraho avuga ko nyine aba bagabo bafatiwe muri ibyo bice bari kugana mu nkambi ya Rushagara. Ni nkambi rero iherereye muri ibyo bice hafi aho ngaho, aho amakuru yandi ari kutugeraho avuga ko aba bagabo nyine bafashwe, ariko mu byo bavuze nyine bikaba biri kuvuga ko bari bari gukora nyine bari bagiye nyine kugira ngo babe bakora mobilisation, aho bivugwa ko nyine bikekwa ko batumye na M23 kujya gukora mobilisation mu baturage batuye cyangwa se bariyo muri iyo nkambi. Inkambi nyine irimo abaturage bahunze imirwano igiye itandukanye nyine yabereye muri Kivu y'Amajyaruguru, kugira ngo nyine abagabo bakore mobilisation bashishikarize aba baturage gutahuka bataha nyine cyangwa se basubira mu byabo, aho M23 iri kugenzura nyine ko hari amahoro asesuye, aricyo aba bagabo batumwe cyangwa se bari bagiye gukora muri iyi nkambi ya Rushagara. Namakuru rero ari kugenda aturuka kuri tere avuga ko nyine aba bagabo bamaze gufatwa n'abawazarendo, ubungubu rwose bari guhatwa ibibazo kugira ngo babashe gusobanura igikorwa nyirizina bari bagiyemo. Biri gukekwa rero ko ari aba M23, mu gihe ku rundi ruhande biri kuvugwa ko ari abaturage bandi bafashwe, gusa bari gukekwaho ko ari aba M23, ariko nta gihamya na kimwe gihari kivuga ko ari aba M23, gusa nifatwa ryabo nyine nuko ryahise ritangazwa. Tuvuye kuri iyo nkuru, reka nite nirukanka nanone nkubwire ibiri kubera muri teritwari ya Masisi. Ni imirwano ikomeye cyane, imirwano yabyutse iba ku gitondo cy'uyu munsi itariki 12 ukwezi kwa 5 2024, aho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru muri teritwari ya Masisi ahitwa muri Kivuye. Rwose imirwano yahabyukiye muri iki gitondo, ndetse hakaba habayeho gusheringa guhambaye cyane. Gusheringa ni ugusheringa hakoreshejwe amabombe manini za rocket launchers batera amabombe nyine mu bice M23 yariri, maze M23 ihita ihava nyine ubwo ibitakaje aka gace gutya, nkuko amakuru ari kugenda agera kuri Kigali Info, isoko y'amakuru ya Kigali Info ariko iri kugenda ibivuga ibimenya cyangwa se ibitangaza. Ndetse sayo makuru gusa, nanone ndababwira ibyo muri Side Kivu muri Karehe, imirwano ikaba itari kumvikana uyu munsi wose, nta mirwano iri kuhavugwa. Ndetse M23 ikaba yavuye muri ibyo bice rwose, ikaba yavuye muri ibyo bice ihikuye nta sasu rivuze, kuko nta wigeze abarasaho, ahubwo niyo yafashe icyemezo maze ihita yikura muri iyi mirwano cyangwa se ihita yikura muri aka gace. Amakuru ari kugera ku itsinda rigari rya Kigali Info rero avuga ko M23 yahavuye bitewe n'uko yatinye nyine kuba yakicisha abaturage, nyuma yuko imaze kwigarurira aka gace kari muri Side Kivu cyangwa se mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byaje kumenyekana M23 yaje kumenyekana cyangwa se yaje kumenya amakuru ko FARDC iri gutegura ibitero kabutindi, ndetse ibitero bikomeye cyane birimo intwaro zihambaye ndetse na za drone zikomeye cyane, aho M23 yabonye ko ibi bice bishobora kuyicisha abaturage benshi, ko aya mabomba ashobora kongera kugwa mu baturage, kandi M23 kiri gushaka ari ukurinda ndetse no guharanira umutekano w'abaturage, maze iravuga ati
aho kugira ngo twicishe abaturage reka tuve muri ibi bice maze M23 itiva muri ako gace gucyo biza kurangira nyine ihavuye nyine Burundi mu rwego rwo kurinda abaturage muri ibi bice ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu na makuru akomeye cyane na makuru muri aka kanya rero nkuko bisanzwe tujye kugenda twerekeza hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo aho tujye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko muri aka kanya tujye kugenda turebera hamwe ibijyanye n'imirwano ikomeye cyane yabaye kuri tariki ya 12 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024 ni mu bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi humvikanye imirwano ikomeye cyane ni imirwano rero mu byukuri navuga ko muri aka kanya isize igize gutya yandagaje inyeshyamba za M23 akuko muri aka kamwanya rero muri iyi mirwano inyeshyamba za M23 ngo zamaze kuba zamburwa ibirwanisho byiganjemo imbunda ntoya ndetse n'amasasu menshi cyane nk'uko abarwanyi b'abazarendo n'ingabo z'u Burundi ziri hariya zamaze kuba zigenda zibyigamba ndetse zemeza ko rwose zakubitiye M23 ahitwa Mpati ndetse na Kivuye rero byifashe bite iyo mirwano yatangiye ryari yabereye hehe byagenze bite namakuru mwabantu mwe namakuru akomeye koko namakuru navuga ko rero mu byukuri ari amakuru kandi ashyushye ni breaking news ni updating nkuko bisanzwe rero tugenda turebera hamwe n'ubundi bikomeje kuba bigenda bivugirwa hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ariko nanone tukagenda twibanda ku mirwano ikomeje guhuza inyeshyamba za M23 ndetse n'ingabo za leta ya Kongo FRDC n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye biganjemo ingabo z'igihugu cy'u Burundi ingabo z'abazarendo ndetse n'ingabo azaturutse mu bihugu nka Tanzania South Africa Malawi ndetse yemwe n'ahandi hagiye hatandukanye ariko nkiraho ngaho ndahita nanakubwira ko rero ingabo by'umwihariko ziri mu butumwa bwa SADC zamaze kuba noneho azisurwa n'ubuyobozi bukuru bwabo n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo za SADC rero bwa SSK hano mu byicaro bikuru cyangwa mu birindiro bikuru by'ingabo za SADC ziri mu butumwa bwa SAMIDRC hano rwose igoma hakaba rero haje abatware abayobozi b'izingabo rero mu byukuri ariko icyabagenzaga byose nabyo nkaba mbikuzaniye ahangaha akaba ari amakuru rero tujye kugenda turebera hamwe byinshi bitandukanye ariko twibanda kuri iyi mirwano yasize yandagaje M23 ikivuye ndetse n'impati nkuko isoko z'amakuru yacu ziri kubigaragaza rero anuko kuva mu gitondo cy'uyu munsi ahagana ku isaha y'isatatu za mu gitondo rero nibwo inyeshyamba za M23 zagabye igitero rero karaha butaka nkuko indwanyi z'abazarendo zirimo zirabyigamba rero akaba ari imirwano ngo arisubukuye mu cyakare ahagana imasisi rero kandi mu byukuri hakaba ngo hakoreshwaga intwaro ziremereye ku ruhande rw'ingabo za leta ya Kongo n'abazarendo ariko nanone no ku ruhande rwa M23 cyo kimwe ndetse kandi ngo hakumvikana n'intwaro zoroheje muri ibi bice rero nkakubwira yuko ibi ngibi byahise byumvikanira mu midugudu ya za Kivuye ndetse na za Mpati aha rero nubundi hakaba ari muri akaba ari muri grupoma ya Bashari Mukoto akaba ari mu karere cyangwa se muri teritwari ya Masese mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo nibwo imirwano yari itangiye kuhumvikana rero nkuko nubundi amakuru y'isoko zacu ari hariya yamaze kubagenda abitangaza kandi atwemerera yuko rero mu byukuri ibi bitero ngo byatangijwe n'inyeshyamba za M23 adore ko zimaze igihe zifite umuvuno wo kugaba ibitero mu bice bitandukanye ndetse no kwigarurira ibice bigiye bitandukanye arizo zitangije icyo nakita operasiyo zo gufata ndetse no gukaputira ibice bigiye bitandukanye mu byukuri rero nk'uko amakuru yacu ari hariya bigaragaza anuko hanyuma y'iki gitero gikomeye cyane cy'inyeshyamba za M23 hashize iminota mikeya rero ahangaha muri Kivuye ndetse na Mpati haba hasesekaye umusada w'ingabo nyinshi cyane z'abazarendo n'abarundi abaza guhangana n'inyeshyamba za M23 rero ngo bafatanyije n'ingabo za leta ya Kongo FRDC mwabantu mwe mbibutse ko izi ngabo zifite icyitwa ibikoresho munange bazanye ibikoresho ahangaha icyitwa za modoka z'intambara nshyashya rwose ndetse
n'ibibunda biremerera bari babimanukanye hanyuma muri uyu musada rero nibwo ahaje kuza kuba hakorwa operasiyo karahabutaka rero yizingabo mu kugota M23 muri kivuye na mpati abaza rero ngo kuyigota bayimishaho urufaya rw'amabombe dore ko ngahangaha indakezi hari za M23 zibarirwa ku ntoki rwose abiza kugorana rero mu byukuri nkuko amakuru anabivuga ahangaho akaba habaye hamwe mu gace ka mbere M23 itakarijemo abarwanyi batari bakeya muri iki gihe cy'imirwano hadaheruka gukoreshwa indege za Sukhoi Su-25 kuko amakuru nundi agaragaza ko abarwanyi ba M23 bagiye bagwa ku rugamba benshi abagiye bahitanwa n'indege za Sukhoi Su-25 ubwo zabaga zatangiye kugaba ibitero mu gihe cyashize kuri ubu ngubu rero ngo ahangaha icyitwa kugotwa akwizinya ishyamba ndetse kandi hakanaza kubaho gukoresha ibisasu biremereye bya rutura ku ruhande rw'ingabo za leta kongwe n'abafatanyabikorwa ngo byaje kuza gusiga nanone icyuho cyangwa se umubare munini w'abarwanyi ba M23 bahatakarije ubuzima adore uko binagaragarira mu ntwaro cyangwa se mu bikoresho byacakiwe n'aba barwanyi b'abazarendo n'abarundi n'abafaridese mu byukuri abari kwigamba rero kuba bacakiye ibirwanisho byinshi bihagije kandi ngo akaba ari ibirwanisho by'aba M23 n'ugiye ku rundi ruhande nk'uko twababwiye kamakuru yacu n'undi agenda arebana n'impande zombi inyeshyamba za M23 ntacyo ziratangaza kuri ayo makoro andetse kandi zikanavuga ko ahubwo zo azikomeje kurinda abaturage kandi azikomeje no guhangana n'ibitero musiga by'ingabo za leta ya Congo FARDC n'abafatanya abikorwa bazo batandukanye bakomeje kuba bagenda bakoresha ibisasu biremereye cyane dore yuko n'ayandi makuru yazindutse ahari nuko ibi bisasu ari bimwe mu bikomeje guhitana ubuzima bw'abaturage b'abasivili ahangaha cyane cyane muri no territoire ya Masisi ndetse navuga ko ari nayo iri kumvikanamo imirwano ibice binini cyane ugereranyije n'izindi teritwari nka Nyiragongo mu byukuri igiye kumara hafi ukwezi kose itumvikanamo imiripuko y'amabombe nk'uko byari bimeze mbere ahangaha bita za Kanyamahoro rwose hamaze igihe hari amahoro mu byukuri ariko nanone ingabo zirebana ayingwe icyakora muri teritwari ya Masisi wonda kurahiye ibintu ni ibicika nina gutyo kandi mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya Kigali Info n'amakuru aba akomeye cyane n'amakuru kandi abagenda yibanda ku mpande zombi nyamuneka niba ari ubwa mbere ugeze kuri ishene yacu rero hita ukanda subscribe kanda subscribe mu wa mbere urebe ku ruhande gatoya ukore kukazogera hanyuma ukande share hanyuma ukore ugire gutya ugende ukora like mu wa mbere hanyuma urebe hasa aho ngaho utwandikire kuri iyo nimero tugushyire ku rubuga rushyashya rwa WhatsApp rwa Kigali Info aho uzajya ugenda ubona update amafoto ama video ndetse n'ibindi bitandukanye ari nako kandi ngenda nsuhuza abavandimwe n'inshuti tubanye kuri arubuga bakomeje kwa bagenda banongerwa n'amashusho n'amavideo dukomeje kugenda turebera hamwe hariya mu byukuri birumvikana rero nako kuri iki cyumweru cyangwa se akuri itariki ya 12 imirwano ikomeye kandi ikomeje mu nguni zose haba ku ruhande rw'ingabo za leta haba no ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 nibicika mu mpande zombi nkabana navuga ko rero inyeshyamba za M23 ari zimwe mu nyeshyamba zikomeje kuba zigenda zigaragaza itandukaniro hano kuri ubu butaka kuko nazo mu bice zimaze kwigarura cyangwa se kwibikaho mu byukuri bikaba bikomeje kuba bigenda biba ingora abahizi kuba FARDC yagira gutya rero igafata bimwe ibyo bicika bayabyisubiza nubwo akomeje ko agenda hakorwa ibitero simusiga ingabo za Sadeke rero zikaba zasuwe nkuko nabikubwiye n'ubuyobozi bwazo hanyuma bakaba bemeranyije ibikorwa bihambaye bagiye gukorera inyeshyamba za M23 mwabantu mwe ndetse kandi ngo bakaba hanarebewe hamwe aho umushinga wo kuzihashya ugeze ndetse na tekinike yakoreshwa kugira ngo bazitsinsure burundu ikitwa ibikoresho ngo byaje imodoka nshyashya zifunitse rwose z'intambara zahageze ndetse imbunda cyashya nazo zahageze mu byukuri Sadeke nayo ikomeje kuba igenda ngo yongera umuvuduko ndetse n'amatekinike yo kuba yahashya M23 ni na gutyo mbashimira mbabwira ngo nyamuneka reka aya makuru tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu n'amakuru akomeye cyane n'amakuru kandi yo kuri itariki ya 12 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2024 n'amakuru rero navuga ko akomeye cyane n'amakuru kandi navuga ko rwose azindutse atugeraho ahangaha hanyuma nanjye nkaza nihuta cyane nk'uko bisanzwe kugira ngo ngende nyabagezeho gatanu kuri gatanu aya makuru rero akaba agiye kugenda yibanda ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo kandi
kandi nanone turagenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye byiganjemo nobonde imirwano ikomeje kumvikana hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho nubonde inyeshamba za M23 azikomeje guhatwa umuriro ikitwa sharing imeze nabi sharing rwose ingabo za leta Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye biganjemo ingabo zaturutse mu bugu amwe Burundi bihugu nka Tanzania South Africa Malawi yemwe ndetse n'ahandi aba bose akaba aribo bishyira hamwe kugira ngo babashe gukora sharing ikomeye cyane ino sharing rero ikaba iri muri bimwe bikomeje kugenda abishegesha inyeshamba za M23 mu birindiro byazo biri mu bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi ndetse na Rucuro yemwe na Nyiragongo muri iki gitondo rero amakuru navuga akomeye kandi amakuru akomeje gucicikana nuko inyeshyamba za M23 mu gihe cyashize twababwiye ko rero zageze gutya zigashinga umutwe witwara gipolisi cyangwa se abitwara nk'abapolisi cyangwa se abashinzwe umutekano w'abaturage muri rusange abangaba rero bakaba baranashyizwe mu biturage hirya no hino mu bice bigenzurwa n'inyeshyamba za M23 kugira ngo rero babashe kuba bagenda bacunga umutekano w'abaturage n'ibyabo ariko amahano batangiye gukora anavuga ko ari amarorerwa kuko rwose muri iki gitondo induru zavuze ku misozi yose hariya rwose neza muri za Masisi uti byifashe gute nuko abangaba rero ngo nyuma yo gutozwa bagahabwa uniforme bagashyirwa mu baturage rwagati ngo batangire gucunga umutekano akuru ubu ngubu rero abaturage batangiye gukoma akamu batangiye kuvuza induru ko abo ngabo noneho aribo bari kugira gutya ngo bakabambura abari kubambura utwabo rwose ngo bakabacucura bakabaheraheza ariko nanone mu byukuri bikaba byanazamuwe cyane n'ibimodoka by'abacuruzi ku munsi w'ejo bigera kuri bitatu byari bishoreranye rero abiturutse ahitwa za Beni na za Butembo abigiye mu mugi wa Goma aho rero aba basore baje kuza kuzihagarika bakazisaka rwose bakazicakaza hanyuma ikitwa ibicuruzwa byose byari biri muri izi modoka rero aba basore bakabyibikaho bakagenda bakabitsimba mu mazu yabo rero ariko bikaza kuza kurangira mu by'ukuri abanyiri ibi bicuruzwa abiyambaje inzego za gisirikare za M23 hanyuma rero abakoze ibingibi amakuru yatugezeho nuko muri iki gitondo rwose babajyanye za cyanzu ngo bacuramye imitwe ireba hasi rwose babaziritse amaguru ari mu kirere nyuma yo kugira ngo rero aba bajyane babanyuzeho ikitwa ikinyafu bongera hari babasubize ku ikosi birumvikana yuko rero ibyo ngibyo ari bimwe mu bikorwa bihungabanya umutekano w'abaturage hano muri izi karitse cyangwa se muri ibi bice bigenzurwa n'inyeshyamba za M23 birumvikana asayo makuru gusa hari kuko muri iki gitondo hari amakuru menshi ahari nubwo mu makuru ahari kandi nakubwira ko ikitwa sharing gisa nk'icyatuje mu bice bya za Kikuko mu bice bya za Kibirizi hakaba hari kanume cyane icya kora abasirikare bakaba bakomeje kuba barebana ayingwe ku mpande zombi ingabo za leta ya Kongo FARDC akaba ari nazo zikomeje kugaragaza kuba ziryamiye amajanja cyane binagaragara ko rero munyengero za Kikuku na za Kibirizi ahangaha hari imbunda ziremereye cyane za FARDC bivuga ko rero nubundi yubikiriye isaha n'isaha ishobora kubura ikitwa sharing mu birindiro by'inyeshyamba za M23 niyo makuru azindutse ahari kandi akomeye mu byukuri navuga ko muri aka kanya nkugezaho aya makuru ikitwa karume cyangwa se umutuzo ari wose muri ibyo bice ndetse nta kitwa bombe ziremereye ziri kumvikana icyakora hakaba hari movement ijyanye n'abasirikare ndetse kandi ijyanye n'intwaro zigaragara ziremereye ziri muri biriya bice nk'uko n'ubundi isoko z'amakuru yacu ziri hariya zikomeje kuba zigenda zibidutangariza gatanu kuri gatanu sibyo gusa kuko nanakubwira ko muri iki gitondo kandi amakuru yandi ahari ku ruhande rwa FARDC ni amakuru n'ubundi akomeje kuba ajyanye n'imyiteguro ihanitse yo gushakisha uburyo bwo gutsinsura M23 kuko ingabo za leta ya Kongo FARDC zikomeje kongera umubare w'abarwanyi bakomeza kuba bagenda baza hano kuri iki kibuga cy'imirwano abaturutse mu bice bigiye bitandukanye nk'ubu ngubu tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'abasirikare bamaze kuba basesekara hano mu mujyi wa Goma kugira ngo rero batangire bafatanye n'abandi bahasanzwe biganjemo zangabona kubwiye z'urufatanye za Sadeke Abarundi n'abandi batangire rero kugaba ibitero mu bice bigiye bitandukanye ni nayo mpamvu ambanza kukubwira ngo nyamuneka niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi shene yacu ikintu cya mbere ni ugukora subscribe ukora subscribe rero mukore subscribe mwabantu mwe
kuko subscribe turazikeneye kandi subscribe ni ingenzi cyane ahangaha akugira ngo rero mu gihe cyose duteretseho ikiganiro update amakuru breaking news ujuba wa mbere mu kumenya ibiriko biragenda biba kuri ubu butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Sibyo gusa, yumaze gukora subscribe ureba ku ruhande gatoya ugakanda like ugakanda share hanyuma ukagira gutya rero ugahita urebaho hasi ukatwandikira kuri iyo nimero tukagushyira ku rubuga rushyashya rwa WhatsApp rwacu ni urubuga rushyashya mwabantu mwe aho rero abantu turi kurubanaho kabisa mbanzena n'abasuhuze cyane batere yambo hanyuma nkubwira ko ari urubuga turimo turagenda tureberaho ibijyanye n'amashusho amafoto ama audio n'ibindi bijyanye n'imirwano ikomeje kubera kuri ubu butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho rero n'ubundi nyeshyamba za M23 zikomeje guhangana n'ingabo za leta FARDC. Nihuse cyane rero reka mpite nkubwira yuko mu byukuri izo ngabo zisaga 2000 zaturutse mu mujyi wa Kinshasa zikaza rero azigasesekara hano mu mujyi wa Goma mu masaha yatambutse ni bidege bya rutura rero byarandinze mu mujyi wa Goma abizanye aba barwanyi cyangwa se abasirikare b'imyitozo ihambaye abe navuga ko rero aba barwanyi aramo mu mutwe wa special cyangwa se special forces za Hibu akaba ari ingabo zikaze cyane ingabo z'imyitozo ihanitse za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko nanone amakuru akemeza ko rero abangaba abaje basanga abandi basaga 500 baturutse mu gihugu cy'u Burundi ku munsi wejo abaje gufasha bagenzi babo nkuko byumvikana n'ubundi muri aya makuru aya ngaya rero akaba ari amwe mu makuru akomeye cyane navuga ko azindukiye kuri ubu butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abityo kandi nkana kubwira ngo reka aya makuru nyamuneka atugere gutya tugende tunayakomereza kuri iyi nkuru. Ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze makuru n'ibiganiro byacu na makuru akomeye cyane na makuru muri aka kanya rero nkuko bisanzwe tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko turibanda ku mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo za leta ya Kongo FARDC ndetse n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 turerekeza muri teritwari zigiye zitandukanye hano muri Nyiragongo ndetse na hariya muri teritwari ya Masese teritwari ya Rucuro ndetse yemwe muri aka kanya turaza no kumanuka atugere muri teritwari ya Karehe hariya muri Karehe rero ankwibutse ko ari muri Kivu ya Majepfo naho rukaba rwambikanye ntaragera aho ngaho rero reka maze nkubwire yuko amwe mu makuru atugezeho muri aka kanya nuko imirwano ikomeye cyane irimo kubera ahitwa Kikuku ndetse na Kibirizi aho rero ingabo za leta Kongo FARDC zatangije ibitero karahabutaka akunyeshyamba za M23 n'ibitero rero avuga ko byatangiye ku masaha y'isa 10 z'umugoroba kuri itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatanu umwaka abo ni 2024 reka rero twihute twinjire muri iyi mirwano mu by'ukuri tugere turebera hamwe byinshi bijye bitandukanye bivanzemo uburyo ki rero izi nyeshyamba za 23 zitangiye guhatwa umuriro muri no axe rero ya za Kibirizi ndetse na za Kikuku anze kukwibutsa ko na kandi hari ya muri Rwindi naho ibintu ari ibicika n'ubundi inyeshyamba za 23 ziryamiye amajanja hanyuma yo kumenya ko rero hari ingabo nyinshi cyane zaturutse ahitwa rero hari ya rwose za Benin mu bindi bice zije gusa tira ndetse ngo zifatanye n'ingabo z'abarundi zoherejwe ahitwa Kanyabayonga kugira ngo barase kunyeshyamba za M23 ziri muri bira bice bya Rwindi birumvikana neza ko rero amakuru yo akomeje kubagenda abamo bicyane hano kuri ubu butaka by'umwihariko turavuga kunyeshyamba za 23 zikomeje kuba zigenda zihura n'akaga gakomeye cyane ni ibitero bikomeye bikomeje kwibasira ibice bitandukanye by'izi nyeshyamba ndetse nkwibutse yuko ingabo za leta ya Kongo FARDC nubwo zikomeje nibyo ni ingabo za SADC rero n'ubundi nazo zakomeje kuba zigenda azigamba kugaba ibitero bikomeye cyane ku mutwe nyeshyamba M23 rero nkuko nagiye mbigarukaho ariko nanone kandi direka nze kubabwira ko muri aya makuru turaza kuza kugaruka ku nkuru zikomeye cyane z'umwe mu bakoloneli ba M23 witwa mu by'ukuri ku munsi wejo byari byabitswe ko rero yitabye Imana ariko nanone reka nze nkubwire ko uyu nguyu ari koloneli Batachoka uyu nguyu rero akaba ari mu ngabo za M23 akaba ari n'umuyobozi hariya muri Kivu ya Majyaruguru mu ngabo za M23 amakuru rero ahari nkuko nawe basezeranyije ko nzajya mbabwira amakuru yo ku mpande zombi kandi nkababwira uko byifashe ndetse nkanababwira uruhande rwakubiswe ndetse n'urwakubise byose tukagenda tubirebera hamwe hano kuri Kigali Info
Reka rero mitemabwira ko rero uyu Colonel Batacoka mu byukuri amakuru yari yatangajwe cyangwa se amakuru yari yagiye acicikana hirya no hino abivugwa ko yahitanywe n'igitero karahabutaka rero akingabo za leta ya Congo FARDC. Reka mpite nshyiraho akadomo nemeze ko rero ayo makuru atari ukuri kuko amakuru y'ukuri nuko Colonel Batacoka ari muzima kandi ahumeka neza rwose nta n'igicurane arwaye. Nyuma rero ayuko hatangajwe ayo makuru reka mubwire ko rero uyu Batacoka yongeye itagaragara mu ruhame ari kumwe rero n'abaturage hariya muri Kibirizi n'ahandi mu byukuri nk'uko byakomeje kwa kubagenda bigaragara ku masho ndetse no ku ma video n'amafoto atandukanye agaragaza ko uyu mukoroneri agihari kandi ari muzima by'umwihariko ni nako kandi mbahaye ikaze rero mbahaye ikaze rwose mu makuru yacu n'ibiganiro twagiye twategurira umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu ariko nanone nkuko bisanzwe reka manze nkubwire ngo nyamuneka niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi shene yacu icyano ikintu cya mbere ugomba guhita ukora no gukora subscribe rero mu byukuri yikore mu ba mbere kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi ujye ubona notification ikumenyesha ko twamaze kwa tugenda twa updating cyangwa se dushyiraho prod ikiganiro gishyashya kugira ngo ugende ubana natwe umunsi ku munsi. Hanyuma iyo umaze gukora subscribe uhita ukora like hanyuma ugakora share kugira ngo rero amakuru n'ibiganiro byacu bibashe kugera ku bantu benshi icyarimwe. Nihuta cyane nk'uko nabibabwiye rero mu byukuri areka nkubwire yuko abarwanyi b'abazarendo nabo abarimo barigamba kuba rero ngo bafashe matekwa umwe mu basirikare bivuga ko ari wa M23 nubwo rero M23 nayo itari yagira icyo ibitangazaho rero akaba ari umusore rero wagaragaye mu byukuri yambaye nk'umushumba bikavuga ko rero yafatiwe hafi neza na Kibirizi hanyuma y'ibitero bikomeye cyane by'ingabo za leta ya Congo byari byahagabwe. Mu byukuri rero aya ni amakuru yatangajwe ariko nanone nk'uko mubizi itsinda rigari ryacu riherereye hariya kuri buriya butaka ari barikomeje kugenda riyacukumbura neza gatanu ku kandi kugira ngo tuze kuza kuba tugenda tuyabahereza nta vumbi ririho tukababwiza ukuri rero uko bihagaze ndetse niba ayo makuru arimo mugira ngo murabizi neza ko ahangaha ari ugukubitira ikinyoma ahakubuye. Nta bindi rero areka nkubwire yuko kandi muri aka kanya twerekeje muri teritwari ya Karehe rero imirwano yakomeje kuba ibicika kuko muri Yaxe nyuma yuko inyeshyamba za M23 azifashe icyerekezo cyo kumanuka muri Side Kivu ndetse kandi no kugerageza kwigarurira ibice bitandukanye by'ino teritwari ya Karehe n'ubundi barizwa muri Kivu ya Majyepfo. Reka nkubwire ko n'uyu munsi imirwano ikomeye cyane yahabereye ndetse aho bivuga ko indwanyi za M23 mu kugerageza kwimuka zishaka kwinjira muri za Minova no mu bindi bice ngo zaje kwatakariza abarwanyi basaga 35 nk'uko amakuru yacu ari hariya cyangwa se isoko z'amakuru yacu ziri hariya zamaze kwa zigenda azibidutangariza ariko nanone ibi ngibi ngo bikaba biri muri bimwe bitaciye intege aba barwanyi kuko ngo mu yindi migambi yagutse bafite ni ukwifata n'ibindi bice bitandukanye ariko nanone ntimugire ngo Kivu y'Amajyaruguru bayibagiwe cyangwa se bayiretse ahubwo nayo uduce dusigaye by'umwihariko kugira ngo bigarure nka teritwari ya Masisi yose amakuru ahari nuko rero ngo hasigaye nibura nka 20% kugira ngo bafashe ino teritwari ya Masisi. Birumvikana ko rero amakuru mu byukuri ahari kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo atari meza habe na gatoya by'umwihariko ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 azikomeje kuba zigenda rero azihondagurwa cyane n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye. Murabizi neza kanga hari ingabo ziri mu butumwa bwa Sadeke, hari ingabo rero zaturutse mu gihugu nka Tanzania, South Africa, Malawi ndetse yemwe nizagiye zituruka mu gihugu nk'u Burundi atutibagiwe n'imitwe yitwaje intwaro yiganjemo aba FDLR, abazarendo ndetse kandi tutanibagiwe n'abandi basirikare batandukanye biganjemo ingabo za MONUSCO. Rero mu byukuri sabo gusa ibintu bikomeje kuba bigenda bibera hano kuri ubu butaka ni ibintu bikomeye cyane nk'uko nabashe kwangenda mbikubwira. Muri aka kanya rero amunyemerere aya makuru tuyacumbikire kuri iyi nkuru hanyuma nk'uko bisanzwe rero ngiye mbabwira ngo nyamuneka mubanze mukore subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane mu makuru yacu n'ibiganiro ariko nanone nkubwira ngo mu kanya gato nagaruka nkubwira update n'izindi nkuru zitandukanye zibikomeje kubera hano kuri ubu butaka. Reka rero aya makuru atugere gutya tuyakomereze kuri iyi nkuru.